Bijya kureba umugenzi uri hano. Umugenzi? Kandi hano nta muntu uri kugenda. Umugenzi arahari. Uwuhe mugenzi? Uwumpeye. Nta Arahari. mugenzi uhari hano. Niho basokoreza ubwanwa se? Motari, naje gutwara umugenzi. Ntwara. Ndashaka umugenzi uri aha ariko w'umukobwa. Hano nta mugenzi uhari mata, hano nta mugenzi uhari. Wa mugabo. Wayobye ubanza ari hano. Cyangwa Gutwara iki gihe ntabaye make muturi gushaka. Umugenzi. Umugenzi se urabona hari umuntu ikoreye? Umugenzi ari aho ngaho mu nzu. Aho rero hano hari umugenzi wahasize. Ujya gutwara Ni umugenzi. uwo uhasize se cyangwa ni uwo umaze iminsi uhasize? Urabona umugenzi uri aha ngaha mutware cyangwa agiye Nyabugogo yeje gutwara umugenzi? Moto hashize nimwe bajura babuze izi nkweto zanjye utanazitwara. Nje gutwara umugenzi. Mbese moto ufite irihe? No guhagarara hano. Moto ufite irihe? Iri hano. Abamotari b'iki gihe kibasabira. Size hariya, nje gutwara umugenzi. Moto ava aho ngaho ugeze. Nakubwiye ngo uva aho ngaho ugeze. Zana umugenzi wowe. Kandi moto warasaze. Zana umugenzi. Mota. Zana umugenzi. Wavuye aho ngaho kare. Famasi. Moto ava aho ngaho ugende. Abamotari ntabwo dupfa, nta nubwo tuzogoka. Urakubita motari, ndabonye permis. Ntabwo winsekera. Oya. Winsekera, Ibyo ntabwo bintu ndi guseka nawe. Ibyo bintu, nk'umugenzi uri aha ngaha Aha ngaha ugende. w'umukobwa, mu mugenzi uri aha w'umukobwa. Va aho ngaho ugende. Ntabwo ugenda, uragenda. Moto ntabwo ugenda. Ari hehe? Ntabwo ugenda, uragenda. Moto ntabwo ugenda, uragenda. Ndagenda. Gira vuba vuba, gira vuba vuba. Nanjye. Ngegera. Ngwino hano, ngwino hano. Uri kunteza ingegera ziri hano ngo ni abamotari, ngo nkuriya mumotari ahoze akora icyaha. Yaje se chéri wanjye? Ariko noneho Chéri waje ukansuhuza. Ubu iki kintu cy'ikimotari. Waje ukansuhuza ariko. Ngwino hano, komeza uze. Ariko. Kose uyu mugabo aruzuye ra. Wagiye urekuye se chéri wanjye? Wagiye uretse ko reka kumubitira chéri, reka kumubitira chéri, oya. Ibyo ukina nabyo urabizi. Oya, reka kumubitira chéri, twumvikane. Nahita nanarwana. Twumvikane, reka kumubitira chéri. Aho muginga. Uzana Uranze ubundi wowe. mukuye. Nzane mama se? Muteze mama, muteze mama. Nikiri wawe, niyo mpamvu uje witira umumotari uzanye n'amakasike. Ayo makasike ndayakumenera. Noneho dore amahirwe ugize. Ayo makasike. Dore amahirwe ugize, dore amahirwe ugize. Aho kugira ngo haze umunyonzi cyangwa uzanye ingorofani n'igitogotogo, haze umumotari, hari ikibazo? Ayo niyo mahirwe ngize. Ni amahirwe. N'uburaya bw'abamotari. Ni amahirwe. N'uburaya bw'abamotari. Ni amahirwe ugize, amahirwe ubonye rikuti izakujyana neza. Uri kumva? Ntukajye wirirwa gukina nanjye, uri kumva? Ntukajye wirirwa ukina nanjye, uri kumva? Hano ni kwande, hano ni kwande. Nzane mama ubibone se? Nzane mama wagusaze Ariko ubibone? reka nkubaze, ubonye muramu wawe akazajya gutwara? Muramu wanjye w'umumotari? Ubwo waba uhombye. Atwara imbeba mu menyo. Ubwo waba uhombye. Narahombye ibyo nahombye. Kanombe. Ibyo nahombye byo yanjye. Kandi ugatega umumotari. Moto uragenda, uravanga, ntakuvanga, sinkukeneye mu maso yanjye. Ubundi wowe ndaje, ni wowe tuje kwihanganira, uri kumva? Iki gipangu warakibuze? None si ubwo? Iki gipangu warakibuze? Ngaho reka nkubaze, wanje ko motari Habazwe imvugo. Umunyonzi azamutse. Moto mve imbere. Cyangwa reka nigendere. Wowe ugiye hasi wambabare basi. Ubwo Ndakugeza. ngubwo uba nzakwirongorere. Karongora igikeri, karongora. Wigenda, Ubwo nyine wigenda. nta kundi, reka nigendere. Mani, ni wowe wasajije umukobwa wacu. Igihoba cyavuyemo nanga gusubizamo ikindi kugira ngo nzabashe kubona inkwano none dore. Icara hano, icara hano. Ndahamagara kuri RIB mwana, ibyo ngibyo ntabwo njye nabyemera. Ibyo ni ibikero. Ni wowe kugeraho umukobwa rero kwirukankaho. Uri gukina nani? Umuntu azajya yiterekera inama. Mama. Mama. Kuramo inkweto vuba vuba. Umuntu niyikundanira n'inama nimurangiza Uyu Sasha. Kuramo inkweto. Mama, uyu ni chéri wanjye. Cari hasi. Wewe ninde? Uyu ni Cari chéri hasi. wanjye. Ubu kugeraho umukobwa ngo chéri, ngo mana we, ngo wamfashije ngo iki? Mwahuriye he? Nawe ndebera iyi ngegera y'imyaka imeze gutya. Mwahuriye he? Yaramutwaye. Ngo azagutwara, ngo ufite ngo muko uzagutwara. Yaramutwaye. Nuko. Kandi amutwaye neza. Abanze mpamagare kuri RIB nibwo uri bubyumve neza. Brother wambabaye. Asanga. Banze mpamagare kuri RIB mani. Saa 9 z'amanywa. Imyaka ufite imyaka 17. Saa 9 z'amanywa, saa 9. Ibere rimaze kubyimba. Ubwo byahise bibona nimero narazitwaye, nawe arazitwara ya saha ngo abantu bajya basubira. Biragere ubu Simbizi. ubu hari umwana umutima. Mama, uyu ni umukobwa. Ugomba kuba kugira umwana. Banze Ntabwo mpamagare namutwaye. mani, ibyo ngibyo irimo. Mutima arawufite, arawufite, arawufite. Ala, Uretse mwiriwe neza. kanyifundira. Ubu se ufite inkwano? Nitwa Niyonkuru Jean Pierre. Niki bo inkwano irahari. Duherereye mu Gatsata. Inkwano irahari. Umwana we ntabwo aruzuza imyaka. Hano hari umumotari wafashe umukobwa ku ngufu. Ziba bumva umunwa. Ni kuri RIB. Kugisubizaho kugira ngo ntazabure inkwano. Uyu ni umukobwa. Uyu ni umukwe. Ni mu Gatsata hano mu Rubonobono, dufite umumotari wafashe umukobwa ku ngufu w'imyaka 17. Urakuze. Urakuze. Erega ndi mu rugero. Yari ataruzuza imyaka. Ni ingegera z'abamotari zigize ingegera. Ariko nzajya. Ubwo rero ubu ubonye rero. Muhagere rwose. Atwaye moto uti nabonye umugabo. Nkuko cyajya. Uretse baragutwara wowe ibintu mwigize muhirwa murongora abana b'abandi, ntabwo ibyo bintu bibaho mu kanya ntuwoze umbwira. Bakabahamagariye. Turebe. Nyoko arakubwira ngo. Cyahamagaraga bene wabo. Umva rero ikigiye gukurikira. Abamotari tuzazira kotera ibase zo mu muhanda. Muzire n'uburaya kuko mubukoranye, ibyo ni ibi. Warose nabi. Yikundira n'umwana koko. Haguruka, haguruka vuba vuba, haguruka vuba vuba bakujyane. Nabyo ni agahinda, nta kundi nyine se nagira. Tugende. Wambabaye, basi ndakwinginze. Cyange kuramukinga. Basi nimumbabarire. Akubiye imvura igusinzi, ubiye ingegera uri gupfukamira. Asomye. Naho basi nimumbabarire, niba ari ugutereta sinzongere gutereta, nigendere nk'abamotari nitwarira abantu. Kandi ugomba Nzajya gufungwa. ntwara abasaza. Ugomba gufungwa mani. Nzajya ntwara abasaza n'abakecuru. Ugomba gufungwa, ndakugezayo ariko Umwana wanjye aruzuza ndakugezayo. Ugomba kukumuriza umwana ubwenge. Tujya imbere, jya imbere wowe. Ugomba Urongera kunkora ndagutwara. Asane. Barakagenza. Umva rata amaboko. Reba ukuntu rwigira, reba hano. Ntabwo nzongera gutwara abakobwa bato. Reba hano, reba hano. Ntabwo nzajya ntwara abasaza Reba n'abakecuru. ukuntu rwigira, reba hano. Akarimi gasize ubuki kandi. Ese ubundi uba wasinze ibiki? Ubundi buriya ndi umwana mwiza, sibyo? Unjyana umwana Ndi motari utwara ukamuraza abantu. ijoro ryose. Ko kuri ureba amashuri amashuri utashije urayazi. Ngo ni motari atwara abantu n'ibintu, ugenda uzabitwarira muri gereza. Umuzeho nahita Ariko uyu uriya mukobwa mugende ndakugeza. Ubundi ubujyanye ntabwo ndora ibyo birenge. Birenge mba minoni. Nagende gutyo. Nagendesha ibirenge. Asema. Asome. Are mu nzu. Washari ibyo kwanya kunya baki. Ubushize yanjye ko mumwirukanye. Shari wawe. Biragenda gute se? Terekoroke yawe yawe yego yego ye. Yego. Shari wawe. Nta soni. Utaye amashuri. Utaye amashuri ashaka Nanjye gushaka. ntabwo nzayasubiramo. Ubuze ubwenge. Urumva amafaranga amaze kugutakazaho none ariya mafaranga ahombe, urumva utakaza amashuri ngo uri yiyangegera nta soni. Njye ntawe nzongera gusubira. Kugira bitagenda bite? Namwe muzagende muge cyangwa musaza wanjye azagenda yiga, reka nigende. Ngaho. Mama, Umukurikire, umukurikire. Nanjye Injira mu nzu. biragenda gutya. Injira mu nzu se, toka ahubwo bazanaguhondagure. Nta soni, ngo chéri zawe gashirira amenyo. Nta soni, iriya nshinzi, nta soni. Abanyeshuri w'umumotari nyabaki ko mbonye ari kasiha, ni kasiha uriya muntu. Umva, ko mbona ugenda, ugiye he? Gukora iki? Umushuti wanjye wo kureba. Ngo muki? Umushuti wanjye. Uraye mu kabari iminsi 2 irashize utaragera ahangaha, ngo ni mushuti wawe ugiye kugenda, ngo ni mushuti wawe ugiye kureba. Umushuti wanjye nyine. Ako uratekereza, ugira mu mutwe cyane? Ese hari ikibazo kibirimo? Ngo hari ikibazo? Kuri uyu muryango duteganye. Iminsi 2 umaze utagera ahangaha, ngo mushuti wawe, ngo ndaje. Iminota 3 yonyine. Ndaje, urambona ahubwo. Gira vuba vuba, gira vuba. Iminota 3 ariko ndayitanze. Gira vuba vuba, mbone wicaye hano. Ndashobora kugenda ariko. Ujya hehe? Iminota 3 Ngaho yonyine harenge none. ndayitanze. Harenge nyine, niba witegeka harenge. Songoye, nkagenda. Hoshi nyine, harenge. Mbabarira, ndayitanze. Wananiye mama, nta kintu ujya ukora, wirirwa mu kabari, wirirwa unywa amayoga. Reba nk'ibintu uba wambaye. Ariko ubu ngubu koko kugira ngo nambare ute? Wowe Nambare ibigera ahangaha? Nagukubita urushyi. Ntabwo nakwambara ibirebire, turi muri vision. Ngo uri Turi muri muri vision. Mureke mwebwe mugenda mwambara amarinete, turi muri vision. Waretse ukareka kumenyera. Reka ngende hasi. Ujye ngaho serenga n'umuryango. Iminota 3 yonyine itanu. Mama, mama! Asohotse kuneza. Muri mu biki? Wetse kuneza, mama. Itonda, attention. Iminota 3 basi, ndakwereka akantu ndi bugukorere. Unyereka gake. Akantu ndi bugukorere. Niba ari amafaranga yawe, ntayo nkeneye. Icara, icara, gira vuba. Turi abavandimwe. Gira vuba. Ah, ni ahantu njya yewe. Utangiye kugamika umutwe, utangiye kugamika umutwe, mama. Waretse kuneza, mama, basi ndakwinginze. Ese mama wakaje? Basi ndakwinginze. Ariko uri mu ibyo ngibyo, umwana, iyo mitwe uba ufite ni ibi. Iyi minota 3 yonyine yibarira. Cyajya ureka ubugoryi aho ngaho, mujye mureka ubugoryi. Ubu se ibyumweru 2 maze hanze, nirirwa nteka, nirirwa noza ibyombo. Mwahita bimeze biti? Ngagiye mu buraya, aje saa 9. Nawe nimbabarire, umbwire niba ubyemera. Ntabwo ibyo ngibyo ntabwo byavamo. Ariko se Mwemerere nawe agende, mwemerere agende, mwemerere agende. Isaha y'isaa 9. Ejo azakuzanira igisi cya mete kine. Byo byonyine se? Ni akazi kawe. Ugiye he? Nawe ubikore. Mama, naho hirya. Hehe se? Hirya he? Iyi Hirya miryango he? duteganye. Hirya he? Njyewe nirirwa nteka, sinjya ukugaburira. Sha. Mumbabarire kuko nkagenda. Bakora Mama, ugiye iyi he? minota 3 yonyine ndayitanga. Iminota 3 ugiye gukora iki? Aza gusura. Urambara. Ararwaye. Dore umwana. Ararwaye, ngo uraza kwirirwa ngo uvuga ngo uragiye, ugende, ugende, ntagaruke. Reka mbanze kubwire mukobwa. Mama, Njye nzajya nirirwa mvoma, nzajya nirirwa nteka wagiye. Ubundi reka nkubwire. Cya ibyo ngibyo jya ureka ubugoryi nk'ubwo ngubwo, ubugoryi Ubu uzajya rero ubujyana. Reka nkubwire, urakarabye, urambaye. Mwemerera Reba agende. umwenda wambaye ukuntu umeze. Nk'ibitenge nk'ibitabo. Nakubwiye ko umukobwa yambara umwenda muremure. Noneho umwenda muremure, dore ikintu uvuze: iyo amaze guhisha igitsi hano, umubonye akenera kureba hehe? Mu ntege. Nyuma yo mu ntege agakenera kureba ku matako. Nyuma yo kureba ku matako Ubundi- Abatesi ngewe. Uburyo bugende gute? Kabatesi ngewe. Ntabwo ikintu kikiri mama, wapi. None usohokeye cyambaye gutyo ngo ushobora mu kabari rero? Ntacyo ntegereje kuko ntacyo nzabona. Ugiye kuzana indamu. Wapi. Uburwayi buhari urabuzi. Wapi. None bigize gutya kugira ngo ugende bite wize ku karubanda? Mama, reka ngende. Ndakwicara hano. Wakemuye iki kibazo, mama? Ko njye mbangamiwe, wakemuye iki kibazo? Ubu se ugende, urumva? Icara hariya. Akurusha imbaraga se? Icara hariya, ujye hehe? Numurusha imbaraga ze njye. Uhamagawe nawe nande? noneho. Iminota 3. Ariko uri mu gake, Imana ibukangisha n'ibiki? Ase brother, Umva Ujya nkubwire. he? Ujya he? Wari wabona ab'umutekano basaze mu kabari, ugasanga Imbere vuba bagiye vuba. kubafunga? Namenya ngukura hehe? Haguruka. Wicara, ariko ngo ushinge ijosi muko, nta Iminota soni. 3, mama. Cyangwa urabona ibere rihagaze ukagira ngo ntabwo rizaba. Iminota 3. Nta soni, 3 Ntukakwiye y'iki? gukina n'umuntu wowe. Mama. Ujye gukesha ijoro, nta soni. Iminota 3. Musaza wawe ntabwo iki koko ushaka kugira ngo bigende gute? Ntabwo byavamo. Sinjya nkunda umuntu. Umva nkubwire, ntanakubwiza ukuri, ninongera kugusanga mu kabari, ibintu nzagukorera uzabibona. Ase kariya si akazi nk'akandi? Akazi? Akazi. Uzamukubite. Mu kabari ng'akazi? Akazi nyine. Baguhemba angahe hano? Wari Hazana wabona angahe? wakubiswe icupa mu Nuyanywera gahanga? yose. Wari wabona wakubiswe icupa mu gahanga? Yewe we! Uracura. Ugasanga afite amabara. Muracurura utwo, bazabasata, uzabibona. Akabari urakazi? Bazagusatura, uzabibona. Ah, papa, niba bataraguha ibisari, uraje uzabibone. Nta soni, usanga isura barayihindanyije, urumva? Mu kabari. Usanga utagiye kwitwa biganura, urumva? Mama, wambabariye ko. Oya, nakubyaye uri umwe. Kanegende. Umukobwa mu bahungu bangahe? Mbabarira. Buretse turaje duhurire mu kanya ngo uharaye koko. Bari umubonayo kundeba. Ase mama, mwambabariye koko. Ujye he? Ujya mu kabari? Ntabwo ngiye mu kabari, ntabwo ko ari inshuti Ujya kujunguja nyashi? Wow. Gira vuba vuba, njya guteka, gira vuba vuba. Urabizi. Mama, mwambabariye. Ahubwo iriya jipo nakugura igeze aha, wongera kuyikuramo ukambara Njyewe mama, ntabwo njye nakambara biriya bintu. Mbona Njyewe icyatisha ibintu ukagira biba bigera amahene. hasi Gira vuba hasi vuba, ntabwo ujye njye guteka. nakambara. Mama, reka gutera amahane nawe, jya guteka, gira vuba vuba. Njyewe biriya bintu ntabwo nabyambara, namwe mujye mubyiyambara cyangwa muzabyambike abo muzabyara. Ayo we. Wumvishe agasuzuguro afite mama? Mbega urubyiruko Wabyumvishe? rw'ubu! Wabyumvishe? Urumva umunwa uhagaze? Sha mama, ni wowe.